Felicitation mbere na mbere ni umukino wabagendeye gute? Eh umukino wagendeye neza kuko birangiye dutsinze dutwaye igikombe. Mwari mwawiteguye mute umutoza rero yababwiye ikintu ikipe mwari mwatsinze bibiri muri championa mugiye kongera guhura umuntu yumvaga ko wenda mushobora kuza mwaregeje mwayisuzuguye. Eh urumva tumaze igihe muri locale cy'umwe iminsi 10 urumva ni ikipe twiteguye biri special ni ikipe twaye agaciro ko ape ni ikipe ikomeye urumva natwe twagomba gushyira imbaraga zacu zose kuko byavugwaga ni byinshi umuntu atasubiramo ariko ikipe twatsinze gwa mbere avuga ngo twagukoje kubatsinda twashaka guprova ko ASK ari ikipe ikomeye ifite abakinnyi beza n'ubuyobozi bwiza kandi urabona ko tubikoze tubashe kuyitsinda nta kibazo. Baruke kuri wowe nyirizina action wahawe mi karita y'umuhondo wasaga nkurekara ama penalty ariko baguha birangira baguhaye karita y'umuhondo byagenze gute muri rusange? Urumva ngena rekara ama karita penalty kandi nuko mwayibonye no ku mashusho ya penalty njye ku ruhande njye kubona ku mashusho oya urumva barebye bambwiye ko ari penalty kandi nange urumva muri surface njye ku ruhande mu musifuzi arashamanye karita y'umuhondo sinzi uko byagenze ariko urumva ndashimira Imana ko na nine karita ngeze kubona nabonye ko twabashe kujira match neza twabirangiye dutsinze twaye igikombe. Urumva nje n'iby'agaciro gakomeye ko ni ikipe navuyemo sinavuga ngo nayivuyemo neza na sineza urumva ni ikipe natwe ibikombe icyo nge cyanshimishije cyane nuko ahantu hose ngeze ntwari ibikombe cyo cya mbere. Ariko sef umuntu arebye ukuntu mwakinaga mwari muri determine cyane ina determination yavaga he kuko mwari mufite ishyaka ryinshi ridasanzwe. Urumva turabakinnyi b'ibikombe tumenyereye tuza agaciro k'ibikombe urumva ubona gaturi hejuru cyane. Sef wavuga iki ku mutoza wawe Kasa? Ni umutoza mwiza uzi kubana n'abakinnyi turamubwira akatwumva turumvikana mbese iyo ugize ikibazo uramwegera ni umutoza mbese uzi dressing room. Match irangiye twabonaga umutoza Adira asa nk'ushwana wowe ugenda usa nk'ugiye kumusoza mwavuganye iki? Urumva agira ntabwo nabisubiramo ibyo yambwiraga ariko urumva birumvikana umuntu atsinzwe ntabwo yabura impamvu. Ntabwo mfite ko ngenda guserebura insinzi. Murakoze. Wowe ukuntu wakinnye byasaga nk'aho watangiye uri kumwe na nshuti cyane yari konsinye umutoza yari yagwaye? Urumva ngenda sekirite ya defanse kandi uko mwayibonye nta shuti ryiza riza mwiza muri kiri hagati yari konsinye.